Shalom shalom, Yesu ashimwe. Ndabaramukije mwese abazinduka tugasenga mu gitondo, buri wese n'igihugu aherereyemo. Shalom, ndabashuhuje. Muri kumwe nanjye Mama Ebenezer. Karibu dusenge. Reka dusome muri Zaburi ya 37, umurongo wa 5 kugera kuri 6. Haravuga ngo: "Ikoreze Uwiteka urugendo rwawe rwose, abe ari we wiringira, nawe azabisohoza. Kandi azerekana gukiranuka kwawe nk'umucyo, n'ukuri ku rubanza rwawe nk'amanywa y'ihangu. Ikoreze Uwiteka urugendo rwawe rwose, abe ari we wiringira, nawe azabisohoza. Kandi azerekana gukiranuka kwawe nk'umucyo, n'ukuri ku rubanza rwawe nk'amanywa y'ihangu." Amen. Reka iki gitondo dushimire Imana iduhaye kuramuka, iduhaye kubyuka, iduhaye ubuzima. Kubaho ni ikintu gikomeye. Guhumeka, kuba tugihumeka, dufite amahirwe ku masezerano. Hanyuma niturangiza dukoreze Uwiteka urugendo rwacu. Tugomba kubwira Imana iyo turi bujye, tukaminjagira amaraso ya Yesu mu mihanda aho turi buce, mu nzira aho turi buce zose. Hari urugendo rw'ubuzima, tugomba kurwereka Imana. Hari urugendo rwacu rw'agakiza, tugomba kurwereka Imana kugira ngo Imana izadufashe kuzageza ku musozo warwo amahoro, kuzasoza neza urugendo rw'ubuzima, kuzasoza neza urugendo rw'agakiza, tukagera mu ijuru amahoro. Imana ishimwe. Reka twisengere, hanyuma niturangiza turashimira Imana, duhereze Imana uyu munsi, ubundi dusoze. Haleluya, Imana ishimwe, amen. Imana ishimwe, amen. Imana ishimwe, amen. Haleluya, amen. Kuko idukunda, amen. Kuko idukunda, amen. Kuko idukunda, amen. Haleluya, amen. Mana, ndagushimira, urankunda, urankunda Mwami, urankunda. Njye Mama Ebenezeri, urukundo rwawe nirwo nirata. Mu rukundo rwawe mpaboneyemo amahoro, mu rukundo rwawe uhampereyemo kurama, mu rukundo rwawe uhampereyemo uyu munsi. Uyu munsi umpaye ngo nkunezererwemo, ndawugushimiye Mwami. Uyu munsi umpaye ngo nkwishimiremo, ndawugushimiye. Uyu munsi umpaye, Mwami, w'ayandi mahirwe, ndabigushimiye. Uyu munsi umpaye ubundi buzima, haleluya, ayandi mateka, haleluya, kuri njyewe ndabigushimiye. Uyu munsi ndagushimiye buri saha yawo, ndagushimiye kubwo gukingura ukaduha amanywa, ijoro ukarikuraho. Ndagushimiye ko ari wowe Mana inyuranye ibihe, ugakuraho ibihe bibi, ugashyiraho ibihe byiza. Ndagushimiye ko ari wowe Mana ishyiraho saison, ukagenda unyuranye ibihe, ubuzima bukamererwa, tukamererwa neza. Ndabigushimiye Mwami, izina ryawe ni ryiza mu isi yose. Singizwa Mwami, himbazwa Mwami, amamara Mwami, niwubahwe Mwami. Yesu shimwe, Yesu shimwe, Yesu shimwe, Yesu shimwe, Yesu himbazwa. Haleluya, haleluya. Himbazwa Mwami, himbazwa Mwami, himbazwa Mwami, himbazwa Mwami, himbazwa Kirisito, himbazwa Kirisito, himbazwa wowe uduhaye kubaho bikemera, himbazwa wowe utwemereye tugafungura akanwa kacu. Haleluya. Shimwa Mwami, shimwa Kirisito mwiza, none n'iteka ryose. Amen, amen. Umwami ashimwe. Reka dusenge, turacyasenga. Mwami, ndagushimiye. Ijambo ryawe ngo twikoreze Uwiteka urugendo rwacu, tuzarusohoza amahoro, ngo abe ari we twiringira. Mana, ndasenze, ndakwereka ingendo zose ndi bugire uyu munsi. Turisengeye mu izina rya Yesu, mu mbaraga za Yesu. Aho turi bujye, turambitse intambwe zacu mu maraso ya Yesu, tuzinitse mu maraso ya Yesu. Aho turi bunyure, inzira turi bunyuremo, nziminjagiye. Nziminjagiyemo amaraso ya Yesu. Inzira zanjye nziminjagiyemo amaraso ya Yesu. Reka zimpire, kuko nduhiriwe, ko mfite Kirisito nduhiriwe. Reka inzira zanjye, amaraso ya Yesu nziminjagiyemo, zihumanurwe. Aho nkandagira hose byemere, aho ndi bugere hose byemere, abo ndi bugere imbere bose byemere, mu izina rya Yesu. Bitakundaga byemere, bitashobokaga bishoboke, mu izina rya Yesu Kirisito. Ndasenze, minjagiye amaraso ya Yesu Kirisito mu rugendo rwanjye rw'ubuzima, nyaminjagiyemo. Icyazaga kubishya urugendo rwanjye rw'ubuzima kivemo, amaraso ya Yesu agitembane. Mwami, Mwami, ahubwo ubuzima buryohere, ubuzima buturyohere, tugubwe neza, tunezerwe. Ugumye ukora imirimo n'ibitangaza, ugumye wigaragaze muri byose, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Ndasenze Mwami, mu mbaraga za Yesu, mu butware bwawe, urugendo rw'agakiza ruminjagiyemo amaraso yawe Yesu, mu izina rya Yesu. Uru rugendo ugumye umfate amaboko, ugumye umbashishe, umutima wanjye uwufate, ubugingo bwanjye ubufate, amazina yanjye uyafate, umbashishe Mwami, ngukore mukuriro mu mwuka mu gihe nk'iki, mu gihe nk'iki Yesu, mu izina rya Yesu. Turi hano Mwami, turi hano turimo turisengera, yo turimo turasengera uyu munsi, tuwinitse mu maraso yawe Mwami. Amaraso yawe Yesu abe kuri uyu munsi, mu izina rya Yesu. Amaraso yawe nyaminjagiye kuri buri saha y'uyu munsi, aho buri wese ari bujye, tuminjagiye amaraso yawe, turayitwikirije, tuyatwikirije amasezerano yacu, tuyatwikirije amaprojet yacu, tuyatwikirije urubyaro rwacu, abana bacu. Amaraso yawe Yesu tuyatwikirije Yesu abo twubakanye nabo. Amaraso yawe Yesu tuyatwikirije imibiri yacu, tuyatwikirije buri kimwe cyose waduhaye, kirindwe mu izina rya Yesu. Tudahari wowe uba uhari, haleluya. Duhari nabwo ukaba uhari. Uturinde, uturindire Mwami aho tuzaba turi, uturindire aho turi bujye, uturindire Mwami Yesu mu bikorwa byacu by'uyu munsi, uturinde cyane, imiryango uyirinde, abacu barinde, icyubahiro kibi cyawe. Haleluya. Turagushimiye Mwami, turaguhimbaje, ni wowe ukomeye, ni wowe ugira neza, ni wubahwe, izina ryawe ni ryamamare. Wakoze Yesu, wagize neza kuduha ubuntu bwo kubaho, turagushimiye. Ukomeze uganze muri uyu munsi. Bitava ku Mana turabyanze, telefone zitava ku Mana turazanze, ibitava ku mwuka w'Imana turabyanze, ahubwo dufunguje ibyo wateganije. Turabyakiriye Mwami, turabyakiriye Mwami, turabyakiriye Mwami, turabyakiriye Mwami. Haleluya, haleluya. Shimwa Yesu, shimwa Yesu, shimwa Yesu, shimwa, shimwa Mwami, singizwa Mwami. Amen. Urakoze Yesu, ndagushimira. Haleluya. Amen, amen, amen. Imana ishimwe, mugire umunsi mwiza, amahoro y'Imana abane namwe. Hanyuma ndeka nkwibutse, niba uri mushyashya wibuke ukore subscribe, kandi ndasaba abantu mwese wibuka gukora share, sangiza abandi, gira abantu ubyukije nabo babashe kuminjagira amaraso ya Yesu mu nzira zabo, mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kirisito, nabo bagubwe neza, bagende hari amaraso ya Yesu. Shalom.